byarakumira mu rugo rwa Mukeshimana Serafine utuye mu mudugudu wa Nyirabadugu mu kagari ka Gihembe umurenge wa Kagiyeho mu karere ka Gicumbi aho bivugwa ko umusore uzwi ku izina rya Gacengo ngo ushobora kuba ari wo mu nkambi ya Gihembe yasambanyije intama ayisanze mu kiraro nk'uko bivugwa na nyiri intama nitwa Mukeshimana Serafina habaye nimugoroba nka saa kumi n'ebyiri ngaburira amatungo ubwatsi nshyira ubwatsi mu kiraro noneho njya ku muhanda guhaha muri kariya gasatire ka hano haruguru mvuye guhaha rero ndaza nsanga mu kiraro harimo umuntu yunama yongera yunamuka ndamubaza wa muntu we urakora iki muri kiraro cy'amatungo yanjye ahita arorera kunama mbona aranzamukanyaza ansanga yitwa Gacengo ni umuhungu wogosha kuri iyo saro yo haruguru y'iwanjye niwe wari uri hejuru y'iyo ntama ntabwo mbizi urabona yayirongoye yayizanishije amagara yazanyamara none rero intama yanjye rwose igiye gupfa akimara kuyiva hejuru yazamutse ari kuntuka ibitutsi byinshi nanjye muzamuka inyuma mvuga nti nimuntabare Gacengo nyiciye intama kuko narinyoroye nyikunze nayo narayiguze nk'ubu ngubu rwose nk'amwe bamarira iki kugira ngo nibura nzongere norore ko itazabaho ibi kandi bikaba byemezwa na bamwe mu baturanyi b'uyu mukecuru batabaye ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu ibi biba bakanavuga ko atari ubwa mbere uyu musore abikora nkurikije ukuntu iriya nama nayibonye ngiye ku mugoroba nahageze bikimara kuba iyaba ari umuntu aba yashwanyaguritse yapfuye ntabwo aba akiri guhumeka ndi kumva inze bashakisha uriya muhungu bagashaka nawe ndi kubona nawe atari muzima baba yasaze kuko ndarwara ngo wenda muri umuntu muzima ariko bavuga ko atari bwa mbere n'ubundi asanzwe abikora uwo watunze intama yigeze kumfatira hari imbere yo kwa pasiteri Claude Mutabazi mukizwa n'umugore wa Claude Mutabazi atangiye kunkubita insina mu maso sibyo icyo namukoreye namuciye umunwa mo kabiri ntago yandajije ariko njye namurumye umunwa maze kumuna umunwa urumva ko ari akamenyero twegereye Mwine Ronald umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gihembe ibi byabereyemo maze avuga ko kuri ubu uyu musore yatorotse akemera gukora iryo bara gusa ngo ku bufatanye n'inzego z'umutekano ari gushakishwa kugira ngo hamenyekane kuri kwabyo kugeza ubu ngubu uwo muhungu yatorotse ntabwo tuzi ahari turacyamushakisha turakora n'inzego z'umutekano zo mu nkambi twabimenyesheje na polisi ndetse n'inzego z'umutekano zibishinzwe kugira ngo zimudufashe cyane cyane izo mu nkambi kugira ngo tumufate ashobore kwisobanura ubwo uwo mukecuru icyo turi buze kumufasha ni ukuvuga ngo nibiza gusoza turaza kureba iyo nama ye tubifashijwemo n'impuguke ariwe veterineri w'umurenge ashobore gupima iyo nama nibiza kumenyekana kuko yangijwe uwo muntu ari uwo muhungu kuko ni arogosha hano ashobora iyo nama yo kuyimuriha uretse kuba muri aka kagari ka Gihembe habereyemo imirishyano mu kagari ka Rwasama mu murenge wa Byumba hari uwasambanyije inka mwene nyina hanyuma baza kumuzirikira mu kiraro bategereje abayobozi n'umuntu ubungwe pfiyi witwa Ndekezi nawe yafashe inka bamuzirikiye mu kiraro bategereje ko abayobozi baza n'uwe pfiye Rwasama yagiye mu kiraro cya mwene nyina ajya mu kiraro ajya gufata inka bamuzirikiyemo yambaye ubusa ingingo y'ijana na mirongo inani na gatandatu mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda ivuga ko ukoresheje itungo imibonano mpuzabitsina ahanishwa igifungo kuva ku mezi atandatu kugeza ku myaka ibiri ntibabuze abakobwa ahubwo wagira ngo yari yarabigambire ntago ari gusa gusa umuntu muzima yafata itungo kuko atagira ubwenge akarirongora pe